Red Blue JD. Ndabasuhuje mwese mudukurikira. Nje nitwa Mupenda Joel. Yini Red Blue JD. Icyo tubasaba no kudutega amatwi ndetse no gukanda handitse subscribe kuba tarabikora kugira ngo tujye tubana byoroshye no mu bindi biganiro. Yitwa Kim Yo Jong. Inyandiko zamwanditsweho zose zagiye zihuriza ku kumuhamagara umunyembaraga n'ububasha. Ni umukobwa w'umutoni cyane mu muryango wa ba Kim. Umuryango uyoboye Korea ya Ruguru kandi guhera mu myaka myinshi ishize. Bihita byumvikana ko ari umukobwa wahoze ayobora Korea ya Ruguru ari we Kim Jong Il, bikurikirwa no kuba mushiki muto w'umuyobozi wa Korea y'ubu Kim Jong Un. Umukobwa Kim Yo Jong niwe muntu wa hafi cyane kuri musaza we Kim Jong Un, kandi biherekejwe no kumenya amabanga ye hafi ya yose, imyanzuro myinshi musaza wafata yaba myiza cyangwa imibi. Ngahanini uyu mukobwa akunze kuba yihisha inyuma. Ibi ni ibituma igihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika kiri mu byamukomanyirije. Ngahanini kuko ari ku rutonde rw'abajanjagura uburenganzira bwa muntu muri Korea ya Ruguru. Ibyo umenya ntabwo babimuteye ariko kuko ari umukobwa wabushize. Ibi byahamwa n'icyatumye izina rye ryandikwaho cyane bwa mbere. Byari mu mwaka w'2018 ubwo yatinyukaga gukoza ikirenge cye mu gihugu rwagati cya Korea y'Epfo, ubundi bizirana urunuka, maze akababaye uwa mbere wo mu muryango wa ba Kim ugeze muri icyo gihugu. By'umwihariko kuva intambara ya Korea zombi irangiye mu mwaka w'1953. Ikaze muri iki kiganiro tuvuge kuri Kim Yo Jong, mushiki w'umukuru w'igihugu cya Korea ya Ruguru Kim Jong Un. Kim Yo Jong, mushiki muto wa Kim Jong Un. Ahari twavuga ko yinjiye mu bya politiki neza ubwo yajyaga mu ishyaka rya Workers Party of Korea, byari mu mwaka w'2007. Muri uwo mwaka yahise anatangira gukora nk'umwanditsi n'umunyamabanga wa Kim Jong Il ubwo yayoboraga igihugu kugeza apfuye mu mwaka w'2011. Icyakora Kim Yo Jong inshingano nk'izo yakomeje no kuzikora ku ngoma ya musaza we, by'umwihariko akanabungabunga isura ye mu kanama kari gashinzwe propaganda yabyo. Nyuma yaje kuba umwe mu bagize urwego rwitwa Politbiro, narwo ruvuga ari kijyana muri icyo gihugu. Nyuma yo kwigaragaza mu ruhame by'umwihariko mu mikino Olympique yabaye mu mwaka w'2018, Kim Yo Jong yifatanyije na musaza we mu nama yamuhuzaga na Perezida Trump ngo ahanini yo kureba uko Korea yareka gucura ibitwaro bya kirimbuzi. Mu bigaragara uyu mukobwa yagaragaye mu nshingano zikomeye, ariko reka bidutere kugaruka mu buzima bwe bwo mu bwana. Inkuru ivuga ku buzima bwo mu bwana bw'umukobwa Kim Yo Jong ivuga ko yavutse tariki 26 z'ukwezi kwa 12, byari mu mwaka w'1987. Yongera kuvuga ko kandi ubuzima bwe bwo mu bwana ahanini yabumaze mu rugo runini rwa nyina ruzwi nka Chang Kwang, kandi ruherereye rwagati muri Pyongyang. Aha kandi yahabanaga n'abandi bavandimwe be babiri bakuru. Hagendewe ku makuru ya Fujimoto, umwe mu bo mu muryango, nuko isabukuru ye bajya kuyizihiza mu rundi rugo ruherereye mu mujyi wa Wonsan. Mu mwaka w'1996, umukobwa Kim yoherejwe kwiga i Burayi mu gihugu cy'Ubusuwisi. Bidatinze kandi na musaza we Kim Jong Un yamusanzeyo, ndetse kubera bombi bisanze babana mu buzima bwo mu mahanga ngo byatumye biyumvanamo cyane. Ku bijyanye n'umutekano wabo, hari abavuga ko bakoreshaga n'andi mazina mahimbano. Ikindi nubwo babanaga na ba nyirasenge na nyirarume, ntibyabuzaga ko hafi aho haba n'abandi bakozi batandukanye kugera no kuba bodyguard. Ibyo kandi byabaga biherekejwe no kwambara ibibarinda kwinjirwa n'amasasu. Icyakora hagati aho nta kigaragaza ibyo Kim Yo Jong yaba yarakoze nyuma yo kugaruka muri Korea ya Ruguru, by'umwihariko hagati y'imyaka y'2000 na 2001, nubwo bigaragara ko yarangije muri kaminuza yitiriwe Kim wa kabiri Sange mu mwaka w'2007, by'umwihariko mu birebana na mudasobwa. Uyu mushiki wa Kim Jong Un, umuyobozi mukuru muri Korea ya Ruguru, agaragazwa cyane nk'umujyanama wa hafi wa musaza we. Igihe yari ushinzwe kubungabunga isura ya musaza we muri rwa rwego rwa Workers Part of Korea, umukobwa Kim Yo Jong yanagize uruhare mu gisa n'intambara y'ibiganiro hagati ya Korea ya Ruguru ndetse n'abaperezida babiri barimo Perezida Moon Jae wa Korea y'Epfo, tutibagiwe na Perezida wa Amerika Trump, biherekejwe no gukangisha abanzi bisasu bya kirimbuzi. Mu mwaka w'2020 gihari amakuru yavugaga ko ubuzima bwa Kim Jong Un buri mu mata,
amaso yitangaza makuru yose yahise yerekeza kuri uyu mushiki we Kim Yo Jong. Ahani ni nk'umuntu wari guhita musimbura ku butegetsi bwa ba Kim. Bamwe mu basesenguzi bemeza ko uyu mukobwa urebye ariwe mahitamo ashoboka kuba yakurikira musaza we. Icyakora hari abandi bavuga ko yahita simburwa n'umugabo wo muri rya tsinda WPK rivuga rikijyana, ahanini waba wigaragaje kurusha abandi. Nk'uko twabikomojeho, umukobwa Kim Yo Jong yabyawe na se Kim Jong Il, kandi icyo gihe yamubyaranye n'umugore we yishimiraga Ko Yong Hui, kandi akaba umuyapanikazi w'umubyinnyi. Iruhande rwo kugirana n'umuhungu wabo Kim Jong Un wasimbuye se ku ngoma, nuko bafitanye n'undi muhungu wabo mukuru Kim Jong Shul. Ni mu gihe kandi bafite n'undi mukobwa bavuka na Kim Sol Song, ariko kandi badahuje ababyeyi bombi. Ni mu gihe undi muvandimwe bari bafite w'umuhungu ariko badahuje ababyeyi bombi ariwe Kim Jong Namu, we yishwe mu gihugu cya Malaysia mu mwaka w'2017. Icyakora igiteye inkeke nuko byahwihishwe ko yaba yarishwe ku itegeko riturutse mu butegetsi bwabo mu muryango we wa ba Kim, kandi uri ku ngoma mu gihugu cya Korea ya Ruguru. Mu mwaka wa 2007, umukobwa wahuguriwe kuba mu itsinda rya WKP rikaba rifata imyanzuro myinshi muri Korea ya Ruguru ariwe Kim Yo Jong, byavuzwe ko ari mu bashyizwe ku rutonde rw'abazaragwa ingoma ya ba Kim ku kuyobora Korea ya Ruguru. Ikindi byari nyuma y'uburwayi bwo mu bwonko bwibasiye se kugera apfuye by'umwihariko mu mwaka w'2011. Hongera kandi kuvugwa ko mu bibitsina gore bakomeye mu gihugu nta wazuba imbere ya Kim Yo Jong. Ahanini bitewe n'uko na nyirasenge Kim Kyong Hui wari ukomeye yahise amusimbura ku buhangange bwe nyuma y'uko umugabo w'uyu nyirasenge ahanishijwe kwicwa byari mu mwaka w'2013. Ibyo byose nibyo byatumye umusesenguzi abwira ibiro ntaramakuru The Associated Press ati mu bikomerezwa byose bya Korea ya Ruguru, umukobwa Kim Yo Jong afite amahirwe menshi yo kuzaragwa ingoma. Yongeye ati ntekereza ko amahirwe yabyo arenga 90%. Ku butegetsi bwa musaza we Kim yabaye umuyobozi wa komisiyo y'umutekano, byari mbere y'uko ajya mu kandi kanama gashinzwe ibijyanye n'icengezamatwara no kurinda isura y'ubutegetsi bwa musaza we. By'umwihariko mu mwaka w'2014, yaje kuba kandi umunyamuryango wa kanama kazwi nka WPK, nako gafata imyanzuro myinshi mu gihugu, kandi icyo gihe akabamo igihe kingana n'imyaka 3. Byakurikiwe no gutorerwa kuba mu gisa n'inteko ishinga amategeko mu mwaka w'2019, by'umwihariko aho yari ahagarariye kamwe mu turere two mu gihugu. Mu mwaka wa 2019 kandi nyuma yo kugaragaza ubushobozi, uyu mukobwa yaje gushingwa amatsinda yose y'ingabo z'abagore mu gihugu cya Korea ya Ruguru. Mu kwezi kwakurikiyeho kwa gatatu, yaje gusohora iteka rye mu bya gisirikare rigamije guhana Korea y'Epfo, ahanini kubwa iki gihugu kinubira imyitozo y'igisirikare cya Korea ya Ruguru. Bitunguranye kandi bitangaje mu mwaka w'2018, umukobwa Kim Yo atitaye ku mubano mubi uhora hagati ya Korea zombi, bwa mbere yagaragaye ku butaka bwa Korea y'Epfo by'umwihariko mu mujyi wa Pyeongchang, maze ababaye uwa mbere mu bo mu muryango wa ba Kim ukandagiye kuri ubwo butaka. Kandi nyuma y'intambara ya za Korea zombi yarangiye mu mwaka w'1953, icyo gihe byari mu mpeshyi yabereyemo imikino Olympique. Nk'uhagarariye musaza we cyangwa se itsinda ry'abaje baturutse muri Korea ya Ruguru, umukobwa Kim Yo Jong yatumye buri wese amwibazaho by'umwihariko ubwo yahuraga na Perezida Moon wa Korea y'Epfo, biherekejwe no kwicarira iruhande rwa Vice Perezida wa Amerika Mike Pence. Vice Perezida w'igihugu cyamufatiye imyanzuro, byose akabikora mu birori bifungura imikino Olympique. Aha niho haturutse imvugo y'uwitwa George Silva wagize ati Kim Yo Jong ubwamamare bwe bwatumbagijwe no kugaragara kwe mu mikino Olympique 2018 kandi muri Pyeongchang, Korea y'Epfo. Kim Yo Jong waherekezaga musaza we mu biganiro yagiranaga na Perezida Trump wa Amerika, ahanini kubirebana n'igabanwa ry'icurwa ry'ibisasu bya kirimbuzi, maze bikabira bwa mbere mu gihugu cya Singapore mu mwaka w'2018. Bikurikiwe n'ibyabereye muri Vietnam mu mwaka w'2019, Kim Jong Un bivuga ko yanenze mushiki w'uko yitwaye, byari nyuma y'uko biriya biganiro ntacyo bitanze. Mu mwaka wa 2017, Kim Yo Jong yari mu Banyakoreya ya Ruguru bagera ku 9 bashyiriweho ibihano na Leta Zunze Ubumwe za Amerika by'umwihariko mu birebana n'ubukungu. Aha ngo ntiyemerewe gukora ibikorwa by'ubucuruzi urugero n'Abanyamerika, ngo ibi babimukoze kandi ahanini bitewe n'uko bamushinja kuba umwe mu bahutaza uburenganzira bw'ikiremwa muntu by'umwihariko mu gihugu cye cya Korea ya Ruguru.
Ubusanzwe kumenya makuru bwite y'abayobozi ba Korea ya Ruguru ntibiba byoroshye na gato. Ibi nibyo bituma niyo tugeze ku buzima bw'urushako bwa Kim Yo Jong twakunze kwita umukobwa, ahanini bisa n'ibihita bidutera kuba tugiye kuvuga amakuru atizewe neza. Mu mwaka wa 2015 byavuzwe ko Kim Yo Jong yashyingiranywe na Choi Song, akaba umuhungu wa Lieutenant Choi Lyonge, nawe wo mu gisirikare cya musaza we Kim Jong UN, ndetse bongeraho ko yaba yaratwite mu mwaka w'ibihumbi 2015, ikindi akaza kongera ahagana mu mwaka w'ibihumbi 2018, kandi hafi ya ya mikino Olympique twakomojeho. Njye nitwa Mupenda Joel, ni naha nsoreje ikiganiro cyacu. Iyi ni Red Blue JD. Abacuruzi bafite ibicuruzwa na serivisi nziza ariko bafite ikibazo cy'uko abantu benshi batazi ubucuruzi bwabo. Hari icyo wakora, ibihumbi n'ibihumbi by'abanyarwanda bakarara bamenye ibikorwa byawe. Muri Red Blue JD bakwereka uko ubigenza ubucuruzi bwawe bukamenyekana kandi n'abakiriya bakarushaho kukwegera no kukwizera. Bafotora ibikorwa byawe, bagasobanura ubuziranenge bwabyo, bakanabimurikira abakiriya. Bafotora abageni, bakanababikira video z'ubukwe bwabo kuri YouTube ku buryo nta kibazo cyo kongera kubura amashusho cyabaho. Abaririmbyi babakorera amashusho y'indirimbo zijyanye n'igihe, bakanabafasha kumenyekanisha ibihangano byabo. Abantu basobanutse bamaze kumenya ibyiza byo gukorana na Red Blue JD. Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Byigeze bikubaho kwitabira ibirori, inama cyangwa se ibindi bikorwa bikabuhari, ukabikurikirana kuva bitangiye kugera bisoje, ariko nyuma y'ukwezi kumwe ugatangira kwibagirwa bimwe mu bice by'uko muhango wagenze kandi waruhari. Niba urimo kureba aya mashusho, nuko udashobora kwihanganira kureba amashusho no kumva amagambo atari meza. Turi miliyari 7 z'abantu kuri iyi si. Abarenga miliyari 4 muri twe dukoresha internet. Buri wese muri twe arihariye. Ateye ukwe, afite ibyo akunda ku giti cye, adahuje n'undi wari we wese. None niba dutandukanye, kubera iki twagira ubwoko bumwe bw'ibirori? Kubera iki inkuru zacu abantu bazi barakimwe? Ntabwo bikiribanga ku wari we wese ko uyu munsi Red Blue JD ari kompanyi ifata amashusho ikanayatunganya igakoramo inkuru cyangwa se ibyegeranyo bidashobora guhaza ijisho cyangwa se ugutwi ku wari we wese inshuro imwe. Red Blue JD ni inkuru yo kubara, ariko cyane cyane ni inkuru ivuga uburyo abantu bafata amafoto meza y'ubukwe n'ibindi birori. Inkuru y'uburyo babika amashusho y'ibirori n'ibindi bikorwa kuri internet, ubwo ukabubonye uburenganzira bwo gutunga amashusho yawe ubuzima bwose. Nta muntu nzi wakoze ibirori, inama n'ibindi bikorwa ngo areke gushimishwa no kongera kugira bya byishimo cyangwa se kwiyumva nk'uko yiyumvaga cyagihe. Ibi bikaba atagombye gusubiramo bya birori, ahubwo akabikesha amashusho n'amafoto yafashwe mu buryo bwiza. Umuntu wese uvuze ibirori bishingiye ku muryango no ku mibanire, abavuze ubukwe. Uvuze ubukwe bwagenze neza, abavuze amashusho n'amafoto yabwo yafashwe neza. Uvuze amashusho n'amafoto yafashwe neza mu bukwe, mu nama no mu bindi birori, abavuze Red Blue JD. Red Blue JD ni indi nyito bakoresha iyo bashaka kuvuga filme mbarankuru zikozwe mu mashusho meza n'ubutumwa butava mu mutwe w'uwabwumvise. Hari ikibazo kimwe kirebana n'iyi ngingo. Ibi byose mwabikoraga mute Red Blue JD taraza? Abakorera munsi y'isoko rya Kimisagara werekeza Nyabugogo. Wahamagara kuri 0788 36 55 55. Red Blue JD.